Ha, Ruvuvu TV turabize, uruwa mbere ni rwo rwacu, yego. Ha! Ha! Pocket, pocket, pocket. Ah, shamamba, shamamba, shamamba. Comment ça va? Ah, ça va, byari gura 700, papa. Ukantumirijeho nanjye nagashyira mu kwaha kw'ibondo ako kabyeri. Ah, ariko turetse muri ibyo byose, hano dufite imari ziryoshe. Okay. Tana round. Uri uramanza ukaza ukamubirindura, papa. Ibyo byihore. Eh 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 eh. Kabisa. Icyo cyana kugikubita kuri Kandi kodo. urashaje. Eh, ibintu byo gusaza ariko ndi kwikundira ibyana. Kandi urashaje. Dore nyashi. Aha. Ibintu byo rero biri kubirinduka byashize hejuru nka gutya. Ibi bintu biri gutesha umuntu akaduruvayi. Wow. Noneho aho hantu hari ibyana bimeze neza. Nta kibazo. So zimari rero ngo zihagaze gute? Dutangiye dushaka abakiriya hakiri kare. Aho navuye ni kure, papa, nshaka gutaha. Shaka gutaha nanjye? Eh, for sure. Kimwe narakigondera akijyana muri lodge. Man, ibintu je uzana nkumireze mu bintu warangiza ngo wabyigure, wampemba nitaye. Oya. Ngo wabigure umpemba nitaye. Ngo tugurishe imari ya mbere. Wantumijeho kuko uzi ko nshobora kukubonera umuguzi nkamukuzanira amaboko, ndabakukuzaniye. Ndakukana niko bita kanosi ngo ni noro kuko ntabwo byari biri ku murongo. Eh. Ndi hano, ndi hano, ndi hano, gutya, gutya nanjye. None se Ehe. kutangiye kumpa sogokuruza, ubwo ndaguha ngahe? Mu bintu mubone, mbabarire, mu bintu wongera kuvuga wongera gushyira mu mushahara. Okay. Ibyo bintu biri kumvikana. Eh, tugaruke ku kazi. Ku kazi. Eh, hano hari imari. Imari zishushe cyane pe. Un, deux, trois, quatre, five. Un, deux, trois, quatre, five. Okay. Wizeye sha nubwo urampemba ko ntabwo kupita ukabigira. Imari zihari. Yego. Hano. Yego. Imari zihari. Hari Mombasa. Dar es Salaam. Dar es Salaam. Okay, twagarutse hano. Reka Ikivuna, reka Burera. Harimo Kigali, Rwanda. Yego. Aha ngaha ho rero Yego. hari Tanzania, Dubai. Yego. Twagera hano ngaha, Ihoho, Ihogoza, Akamegemege. Wabonye nje ndi kubegera. Eh? Ariko nibyo turapfa uri kubegereza nk'uko ntanze ngeze kwanza uko mbegera. Uretse nyine ngeze banze. Kwanza ko uri kumva ko waza nka guca nanjye ndaje, ntabwo mbegera, nari ndi kukwereka ukuntu wowe wari uri kubikora. Ari, ndaguhemba ngahe? Twabonye. Okay, amamaza uyu nguyu. Yego. Namutegeye indege ava mu Buhinde azina. Ubu ngubu imari, buri mari ntakuja munsi y'amafaranga Ibihumbi menshi. Bwira umuntu muke wanyuma, umuntu wa mbere tujya kuza kwakira hano, uraca hano wa mbere turamuca ngaho, bwira ni ibintu bingahe? Arihitiramo, turamuca bitewe n'uwanyuzeho wese. Kigali, Rwanda, Mombasa, urumva ibiciro biragenda bitewe n'uko ahisemo. Agikotora wese ubundi reka nze nkubwire hanyuma abakerarugendo benshi ko bifuza mu Rwanda. Mu Rwanda niyumva Ubwo ni ukuvuga ngo ubuntu by'umunyarwanda, ibintu by'umunyarwanda biraje hejuru. Okay, reka nambabaze. Tangazo, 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 turamenyesha abantu bose bashaka kugura indara indaya. Ni indangamirwa ngegera. Sorry, sorry, sister. Ni indangamirwa. He? Nari nibeshe, ni indangamirwa. Abantu bashaka kuzigura bose, igico twagimanuye kubera Noheli n'ubunane twagishize hasi ngo Uri ukuvuga gake, vuga cane, ndaguhemba y'ubusa. Ariko si ko niko turi kuvugira muri mikoro. Biri kugera kure rero. Eh, vuga numve, vuga numve. Fuck you. Vuga numve. Amatiku. Homboka. Ndi kukubwira ngo Saduka. Tugiye kuja kugura indaya. Nako bagiye kuza kugura indaya. Indangamirwa. Inda. Sorry, nandongera. Mbabarire. Ah, mu byubahiro byanyu mwandangamirwa mwe. Mumbabarire indaya. Eh, Itangazo, itangazo, turamenyesha abantu batuye mu mudugudu. Mu mudugudu? Wivuga umudugudu, isoko ka. Cyaruyenge. Indaya iyi nirabizi. Ni indangamirwa ku manyofu. Habaye umutuku kari. Amafaranga uramenga urayogera cyangwa reka no kubyamamaza abakobwa biguriye amayero kandi umenya. Wangegera, vuga, vumvura. Twabazaniye indaya zo mu Bugereki, zo mu Indangamirwa be. Mumbabarire. Twabazaniye indangamirwa zo mu Bugereki, tubazanire zo mu Banyarwanda, harimo n'inkongomani. Hari inkongomani sha, sinzi nimba zirabona ibintu by'inuza sha. Inkongomani zo ngo nakugira ngo baragura. Nta ngongomani mfite. Ubwo harimo indage. N'indage. Nta ndage mfite. Mfite amahinde. N'abahinde n'Abaturikiya n'Abasafu Sudani. Abasudani basaga n'itaka. Vuga. Ubwo umuntu aba ari kuvuga ibintu ikintu gisa n'umugore. Okay. Ndangamirwa we. Twagiye, umukiriya ni umwami hano muri Shamamba. Twabahaye bonus kubera imyaka mikuru zageze. Indangamirwa twazihananuye, ni karibu ku bantu bose babyifuza. Abashaka kugura indangamirwa mwese muratumiwe, ni karibu, tubategereje. Mwiriwe, mwiriwe, karibu umukiriya mwiza. Karibu umukiriya mwiza. Umukiriya ni umwami. Yego yego, murakora. Kugutangariza ibyana. Ni baba. Dore, reba. Ni baba. Dore size, dore sha, dore sha. Ica umuneke. Kinguruka umukiriya wanje arebe. Mwiriwe. Buretse nawe, buretse he. Ndetse nta kibazo, uranyishura. Tana round, tana round, ongera, ongera. Ni tayari. Ehe, nawe ufasha abantu bangahe? Ubundi weho wemerewe, ubumva amategeko gari hano. Yego. Ntawe wemerewe gufata abakuru babiri. Numwe. Numwe. Ndabyemeye. Icya kabiri, Yego. ugomba kunyuramo bose ukirobanuza, ugafata uwushimye. Kamanze nareba. Uretse amategeko yaracahari. Icya kabiri, ntabwo wemerewe kugenda ngo umujanire hirya uje kuvugavuga ngo uvuge ngo nafashe utariwo ndiwo utashaka. Uriyitiramo, ufite iminota ihagije yo guhitamo uwo ushaka, ukamufata, ukaduha amafaranga, ukajana uwundi. Ibiciro cyangwa se ubu je byana byanje biheshaga agaciro. Urahitamo ikihe ahubwo? Twajya. Hitamo. Amafaranga nda. Buriya agiye kuduha amamiliyoni. Yaturutse mu Buhinde. 5 miliyoni. Yaturutse muri Sudani. 5 miliyoni. Yaturutse Tanzania. Karibu. Karibu bakiriya beza, karibu, muraho, murakomeye cyane. Karibu, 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 karibu. Umukiriya n'umwami, ntawe wari wahitamo. Nahisemo. Mwagiye bamwemeye. Namwemeye. Uretse. Muvugane no ku ishuri. Muvugane. Burakira abangaba. Muze namwemerewe guhitamo. Uhisemo. None se kuri gutuka abakiriya? Dore mfite inka. Ntabwo uzi umukiriya kandi umwami. None wamwemeye cyangwa ntabwo? Wahisemo uwo. Icya mbere ni Uretse cash. namwe wahagaze. Nta kibazo. Umfasha, mube muretse, mube muretse gusakuza. Umva rata. Icya mbere ni amafaranga. Muvugane ariko amafaranga je kugira ngo Buriya rero, amafaranga ufite angahe? Amafaranga mfite 1.5 miliyoni. 1.5 miliyoni. Mfite n'inka 5. Buretse, buretse, buretse. 1.5 miliyoni bagiye kuduha, 1.5 miliyoni bagiye kuduha, 1.5 miliyoni. Noneho wayanze? Eh? Wayanze? Nangize baraduha nk'ebyiri. Urubuno hanyuma se none uraje kumutogosamo, uraje guhingamo? Kanze ngende mubwire. Genda umubwire wenda aguhe 1.5 miliyoni n'500,000. Ebyiri zaba zuzuye. Genda umubwire aguhe 1.5 miliyoni n'200,000. Ubwo ni miliyoni. 2.5 cy'igice. Ni Genda umubwire aguhe n'igice. Genda umubwire aguhe 1.5 n'igice cy'igice, 1.5 n'igice c'500 asigaye, aguhe ibihumbi, araguha 1.5 n'250,000. Genda umubwire yuko. Okay, umva se. 1,500,250,000. Wingwa hose. Kuza kugora ni ukutugwaho. Code zaraza utwishure. Andika 079. Ugiye kunyishura, ndandika ago macuho gawe kugira ngo se. Nakubwiye ko ndakwishyura kuri mobile money, kuri Uyu telefone. ntacyo ashoboye nanjye. Bo. Genda, bakwanze. Iruke kuko reka nigende, ndagiye. Simbuka ngegere. Niba ko uraza nta mafaranga ufite. Ntuzagaruke wa mabyi. Bakwa. Vuga, vuga, vuga. Wahisemo, komera cyane. Ngo twishure. Ishura, ishura. Nangahe mushaka? Ni 1.5 miliyoni. Wamaherewe, birarangiye.